Imbaraga zihishe mu rubuto rwa avoka. Ndabashimiye cyane, inshuti bavandimwe mukurikira ibiganiro byacu kuri YouTube channel yacu Mukambwe TV. Muri aka kanya ndagira ngo nongere nkubwire kandi ku bigendanye n'urubuto rwa avoka, aho benshi muri twebwe dukunda kurya avoka, nyamara tukaba tutazi n'izindi n'uwundi mumaro ugirira umubiri yacu mu gukiza indwara zitandukanye, yaba urubuto ndetse no kuyirya mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Avoka rero ni urubuto rwiza cyane mu buryo bwose butandukanye, yaba kururya ndetse no gukoresha ikibuto cyayo, ugasanga ari byiza cyane. Ubusanzwe kurya avoka bigufashiriza mu buryo butandukanye, aho bigufasha mu buryo bw'igogora, ndetse bukagufasha mu buryo bwo koroha nyine kwigogora no kwituma neza. Ndetse kandi avoka ikagufashiriza ibice bitandukanye by'umubiri, ndetse ikakugirira intungamubiri zitandukanye, kandi ikabasha no gutuma igifu cyawe gikora neza, imikorere y'umwijima, imikorere y'urwagashya, ndetse n'ibindi bice bitandukanye iby'umubiri. Ariko rero nanone ndagira ngo nkubwire nanone kandi avoka iba nziza cyane ku buryo butandukanye mu buryo bwo kwivura indwara nyinshi cyane zitandukanye, aho ushobora gukoresha urubuto rwayo yo, ndetse n'aho ushobora gukoresha avoka nyirizina nyine nayo ubwayo udakoresheje urubuto. Dore niyo ufashe urubuto rero rw'iyavoka, ukarutunganya neza, ukarukuramo ifu, urubuto rwa avoka, ifu y'ikibuto cya avoka ibasha kugufasha cyane mu kuvura indwara z'igifu, ndetse ikagufasha cyane no kuvura indwara z'impyiko. Kandi nanone avoka igufasha cyane cyane mu kubasha gusohora inzoka zitandukanye, za zindi ziba zagiye zihisha mu bice bitandukanye byo mu mara ndetse n'ahandi. Avoka rero ni nziza cyane kuko uranayisiga, ukayisiga ahantu hatandukanye ushaka kwivura indwara zitandukanye z'uruhu, cyangwa se arizo ushaka guhagarika mu buryo bumwe se cyangwa ubundi, cyangwa ushaka kugira ngo uruhu rwawe rubashe koroha, cyangwa se ushaka kugira ngo ugire ibyo nanone wirinda, ukaba ushobora kuyikoresha uyisiga. Nanone kandi iki kibuto cya avoka, nanone ukaba ushobora gufata ifu yacyo, ukaba ushobora kuyinomba, ukaba ushobora kuyishyira ku bibyimba. Nanone kandi ukaba ushobora kuyishyira ku nkovu zibyimba, cyangwa se avoka nayo ubwayo ukaba ushobora kuyikoresha ku nkovu zibyimba. Rero muri aka kanya ndagira ngo nkomeze nkubwire ibyiza bya avoka, kandi muri gihe uzajya ubasha kumva ko avoka igufitiye umumaro kandi igufitiye agaciro, uretse kuyirya gusa, wumve ko ari n'umuti ugufashiriza ubuzima bwawe. Avoka rero ni ikimera cyiza cyane, kandi ni ikiribwa cyiza cyane gifasha abazahaye, kikagabanya amavuta mu maraso. Ni ukuvuga ngo mu gihe avoka ubwayo yifitiyemo ubushobozi bwo kugabanya amavuta mu maraso, ugasanga amaraso yawe nta kibazo cy'amavuta menshi afite. Kandi avoka nanone yoroshya uruhu, kandi iyo abagore bagerageje kwisiga avoka ku nda, usanga hari icyo bibafashije cyane mu buryo bw'uruhu rwabo mu gihe batwite. Igabanya kandi imvuvu, kandi igahagarika gukwirakwira cyane k'uruhara, ugasanga uruhara ntabwo rukwiragiye ahantu hose hatandukanye. Avoka ni ikimera cyiza cyane, kandi ikaba ikiribwa cyiza cyane kibasha gukomeza imisatsi, kandi imisatsi ikabasha no koroha. Nanone kandi ushobora no kuyitsirima hahandi ufite ikibazo cy'uburibwe nk'ubwo wenda buterwa na rubagimpande, no mu ngingo hose hatandukanye, avoka ikagukiza. Urubuto rwayo kandi ni rwiza cyane kuko ushobora nyine kurusya ukarugira ifu, ubundi ukazajya ubasha kurishyira ahantu ku bibyimba, ndetse ukabasha no kurufata ukarunywa mu gihe urutekanye n'amazi, ubundi bikabasha kugusohoramo inzoka zitandukanye, za zindi zigenda zihisha cyane mu mara. Iki kibuto rero ni cyiza cyane mu buryo butandukanye. Urumva nakubwiye ko kigufasha ku ndwara z'impyiko, kikagufasha kandi ku ndwara y'igifu, kandi urumva ko kigufasha no ku ndwara z'uruhu, ndetse kikagufasha ku bibyimba, ndetse kigafasha no ku buribwe bwo mu ngingo ahantu hatandukanye. Ndakwifuriza rero amahoro y'Imana, kandi ndakwifuriza gukomeza kubungabunga amagara yawe mazima wifashishije ibimera, kandi wifashishije ibimera bizira umuze, kandi ugasanga ufite ubuzima bwiza. Imana y'u Rwanda ikomeze kubana nawe.